intambara abantu barwana iyo byabaye ngombwa yari ngombwa iyo hari impamvu. Igihugu cyacu mu nzego nkuru zacyo muri hano abakuru b'ingabo n'izindi nzego z'umutekano harabahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda n'inshuti z'u Rwanda baofisiye barangije amahugurwa ababyeyi banyu bari hano n'inshuti zanyu banyacyubahiro mwese abanyarwanda muri hano nishimiye kuba ndi hamwe namwe muri uyu muhango wo kwinjiza mu ngabo z'u Rwanda ku mugaragaro mu rwego rwa ofisiye aba barangije amahugurwa. Ndagira ngo kandi nshimire aba ofisiye bashya kuba barahisemo gukorera igihugu cyabo cy'u Rwanda mu ngabo z'igihugu no kuba barangije amasomo yabo neza. Ndashimira cyane n'abarimu babigishije mu bumenyi butandukanye. Ndagira ngo nanone nshimire ibihugu by'inshuti byafashije mu kwigisha abandi bafisiye nabo bamaze kurahira barahirira kwinjira mu ngabo z'u Rwanda ku rwego rwa ofisiye. Ababyeyi namwe ndabashimira cyane kuba mwarashyigikiye mukanashishikariza abana banyu guhitamo uyu mwuga. Aba ba ofisiye bamaze umwaka urenga hano mu masomo y'imyitozo n'imyitozo bitoroshye, bahavanye ubumenyi n'ubushobozi butandukanye. Bageze kuri intambwe kubera ko babyitwayemo neza bagaragaza imbaraga, ubuhanga n'imyitwarire myiza, bikaba ari byo bibahesheje kurangiza aya masomo neza. Kuri aba ofisiye bashya sinshidikanya ko uba mwiteguye bihagije kandi mufite ibisabwa byose kugira ngo mugwa mwuzuze neza inshingano zanyu zo kurinda ubusugire, umutekano n'iterambere
y'igihugu cyane cyane n'abagituye. Imwe mu nshingano nkuru z'ubuyobozi bw'igihugu n'ingabo z'u Rwanda ni ukubaka no kurinda iby'igihugu kimaze kugeraho. Aho bitandukanira n'imyumvire imwe hamwe na hamwe, hari abibwira ko umwuga w'ingabo ari ukurwanya intambara gusa. Ntabwo ari byo. Intambara abantu bayirwana iyo byabaye ngombwa, iyo ari ngombwa, iyo hari impamvu. Iyo mpamvu ifite kwisobanuka cyane cyane. Intambara zirwanwa uko twe tubyumva mu Rwanda niyo umuntu akubujije amahoro mu byawe kandi ndetse akagushotora aganisha muri iyo nzira y'intambara, cyangwa se akoresha intambara muri ibyo byose byo kuzuza uburenganzira, kuzuza amahoro, kukubuza iterambere cyangwa no gusenya ibyo amaze kubaka. Dufite n'amateka twebwe yihariye, amateka yabuzemo ayo mahoro mvuga, akavamo gutakaza Abanyarwanda benshi. Nubwo byinshi byakozwe n'Abanyarwanda ubwabyo, hari n'ababishyigikira n'ababihembera biturutse hanze y'u Rwanda, ndetse akaba no gushyigikira inzira y'intambara yazanwa cyangwa izanwa ku Rwanda muri iyo nzira iyo ntambara nabo babanze bayifashije. Sindi bubitindeho cyane rero, intambara u Rwanda rwarwana ntabwo ari intambara u Rwanda ruba rwashoje. Ingabo z'igihugu cyacu uwo mwuga ntabwo ari gushoza intambara, ntabwo ari umwuga wo gushotorana, ntabwo ari cyo twubakira uwo mwuga. Umwuga kandi nshimira mwese abarangije izi nyigisho n'amahugurwa, nshimira n'ababyeyi banyu babashishikarize
kugira ngo mujye muri uwo mwuga nuko iyo nshingano nuko uwo mwuga ukwiriye kuba wumvikana kwari ukwirinda kwari ukurinda igihugu ndetse kwari ukurinda igihugu ibishobora kuba byatwara n'ubuzima bwawe nk'umunyarwanda utaragiye no muri uwo mwuga abenshi twabuze twatakaje ntabwo bari bahuriye n'uyu mwuga mvuga wo kwirinda cyangwa kurinda igihugu ndabivugira kugira ngo abantu banawutinyuke kurusha uko bawutinyuka uwo mwuga ntabwo urengera igihugu gusa cyangwa iyo bivuze kurengera igihugu biba bivuze no kukurengera wowe ubwawe biguhaye uburyo wirinda ukarinda n'abandi naho ubundi kutawujyamo kutawutinyuka ntibyakubuza gutakaza ubuzima hari uburyo bwinshi abantu batakaza ubuzima ariko kuba watakaza ubuzima uri muri uyu mwuga ni ishema ishema ikurinda ikarinda abawe ikarinda abanyarwanda bose n'abandi batuye icyo gihugu cyacu maze ngo ntibizabe nk'ibyo ejo bundi navugaga ntabwo dushaka kuzongera kubibona ntibikabeho mu Rwanda twubaka aho muzi ko nababwiye hari amateka twanyuzemo muzi kandi mwese n'abandi barayazi aho abantu bapfuye bicwa n'abandi bicwa na politiki mbi yaba yahembereye hano mu gihugu cyacu cyangwa se ibyaturutse hanze aho umuntu yabazwaga guhitamo urupfu ari bupfe ahantu abantu bafite intwaro baba abanyarwanda baba abanyamahanga babaza utayifite udafite intwaro bakabaza umwana bakabaza umukecuru bakabaza umusaza ndetse n'abasore n'inkumi benshi bakabaza icyo bahitamo kugira ngo aricyo kibica igihugu iyo cyageze aho cyangwa iyo cyageze aho kugira ngo kizongere kubona ibintu nk'ibyo yaba ari ishyano ntabwo izi ngabo z'igihugu z'umwuga
ibyo zigishwa, ibyo zitozwa, amateka yacu, ntabwo yatwemerera ko byazongera kuba mu gihugu cyacu. Nizo nshingano mufite ingabo z'igihugu. Ari mwebwe, ari abumusanze, ari n'abandi bazaza. Ndetse murakorana umutima. Sanawa mukecuru natanzeho urugero ejo bundi. Abari bamuhagaze hejuru bamubwira guhitamo urupfu ari bupfe. Icyo yahisemo yarabavumye, abaciriye mu maso. Umukecuru n'intwari. Icyo gikwiye kubaranga mwebwe n'abandi Banyarwanda, kubaranga kwanga ubagaraguza agati cyangwa agatoki, kabyanga, kabirwanya, urupfu. Rero Abanyarwanda bakwiye guhitamo gupfa, ni ugupfa bahangana n'urubazanaho urwo rupfu. Bose mbisubiramo kenshi, ariko ni umuco dukwiriye kugira. Iyo byageze kuri wa mwuga, mukora ntabwo mukora ibyo mwahuguye mwigishijwe gusa, mukora n'iby'umutima n'ubwenge bwanyu bibabwira kwanga agasuzuguro, kwanga ubugwari, kwanga ububwa. Apfira ukuri, gapfira agaciro ubuzima bwawe ukuriye kuba ubuha. Ukuzanye ibyo ndetse kenshi akicuza icyatumye abikora. Nizo ngabo z'igihugu cy'u Rwanda. Nicyo mwebwe muri izi ngabo n'abandi mukomokamo, bakwiriye kuba bafite uwo mutima. Rwose ibyo navuga mwe gusubiramo, mubazanaho intambara akabyicuza. Mbifurize ubuzima bwiza, muzakomeze kugira disipuline iranga ingabo zacu, ingabo z'igihugu, RDF,
kuko iyo disipuline uwamwitangiye n'ubushobozi ntabwo ari imwe biranga gusa nk'abantu urimo ku giti cye biranga n'igihugu yeruka ko akazi kose niho haba hano mu gihugu haba hanze habaho ingabo z'igihugu RDF ziri zikorera mu miryango mpuzamahanga gutanga umutekano n'ahandi ibyo byose bijye bibagaragaraho nk'uko bisanzwe mbifuriye rero ishya n'ihirwe muzagira akazi keza muzagira n'ubuzima bwiza murakoze cyane kunyumva.